Aho uri hose uhabwe umugisha n'Imana, kandi nkurarikira ngo kugira ngo ujye udukurikirana. Tugira amasengesho meza y'umugisha buri wa gatanu kuva saa 4 kugera isaa 11. Aho waba uri hose wadukurikirana, waba uri i Kigali cyangwa se uri ku mugabane w'Uburayi. Uri i Kigali wajya tugasengana Imana. Tuba twigije tubwira Imana ngo imenyekane ku Iteka Remana. Ese waba ushaka kumenyekana ku Iteka Remana? Buri wa gatanu wajya uza ukifatanya natwe. Dukora hano Kimironko kwa Mushimire. Ugeze kwa Mushimire wari itorero ryacu, waza ukifatanya natwe. Ndetse no ku cyumweru tukagira amasengesho meza y'umugisha ahatangira isaa 1 kugera saa 4. Tuba dufite service nziza yo kuboka tubwira Imana ngo imenyekane ku Iteka ari we Mana. Kandi nawe uri hanze y'igihugu cyacu wajya udukurikirana live kuri YouTube. Wajya kuri YouTube ukandikaho Bizimana Robert, ugahita ubona ibiganiro byacu, ugakora subscribe kugira ngo ujye urushaho gukurikirana inyigisho zacu, kuko tujya no kuri Radiyo Umucyo dutambutsa ubutumwa bwiza. Wajya udukurikirana buri wa kane saa 7, ndetse no ku wa gatandatu saa 12. Ariko nk'uri hanze wenda ashobora kubara amasaha, ni saa 7 z'amanywa wa kane, ndetse no ku wa gatandatu isaa 12 za mu gitondo. Wabara ayo masaha kugira ngo ujye udukurikirana, ugashyira ku 102.8 kuri radiyo, ugakurikirana inyigisho zacu. Imana iguhe umugisha rero.